Komanda icyanjye urakibona muri iyi minsi. Nanjye se uraho kwa ntuza. Cyane ndashaka Edi yarihereje, ariko ujya ubibona. Yaramuntanze man. Noneho cya gihe amuzana, genda navuze ati kabisa. Ewa. Ariko uriya mwana warebye ukuntu ateye. Byatari man. Inyuma, imbere. Ubundi cya gihe amuzana, nahise mvuga ati iyo mba ndi Kedi, ewana mpaka chini byatari bro. Ase jama, ntukifuze tu. Kedi afite abana do bameze gutya. Ahubwo wowe sinzi ibyo uba urimo. Reka genda man. Ahubwo ukanyirebe kiza kiduhe map. Wowe Kedi, wowe duhe map sha, byawe no guhenagura. Ninkwita Rose witabe, ninkwita Juliet witabe. Ese kuri guhengereza ndodi ko twamwishyuye ifite ikihe kibazo? Ibibazo byanjye mfite n'ijya ubizi G. We Kedi, zana n'ako gafone kari ku idirishya. Kuhagera byansaba gukambakamba. Iki nakumena itara. Sawa ndaje. Komeza umfate ukuboko, ndabizi tuzagerayo. Ndumiwe. Shose Kedi, asa ko atagenda gutyo, iyo style wayishishiye kuri nde? Nanjye wirebere abandi bubihore. Shamani, ubu ngeze kuri rwa rwego aho kugira ngo nyare nawe. Ko washize? Noneho kugenda byo sinakubwira, meze nk'umuntu wapfuye uhagaze. Nyine hari n'ikindi natinye kubabwira. Gusa icyo ni igiki? Mfite agasebe ku mutwe w'igitsina mwana. Abasisita barandabujije ishumi. Nta kindi uvuze, tujye kwa muganga. Reka reka ndagatora uwizanye sinajya kwa muganga. Noneho twagiye, ariko uraza gukenera abayede ko sinakwivana hano. Mba mbona dukundana forever and ever, forever njye nawe and ever baby girl. Ese icyo dutanya baby, mba mbona dukundana. Tutinjira. Wapi, ndi kumva igitima kirimo kidiha cyane, nagize ubwoba. Hano ntabwo twakira abarwayi b'umutusha. Ntago ndi umusazi boss. None niki kindi gituma uza wirukanka nk'uri muri 100 metero? Donc je moi le embro. Wiki? Nyine nshaka kubonana na dogiteri. Witwa nde? Nitwa Kedi. ID yawe iri he? Nayo. So, okay. Ndaba wicaye aha ngaha njye kumukorera. Mba mbona dukundana, mba mbona tugendana forever and ever, forever njye nawe and ever baby girl. Ese icyo dutanya baby, mba mbona dukundana, mba mbona tugendana forever and ever, forever njye nawe and ever baby girl. Kedi, amakuru se? Amakuru ntayo, isi yaradukaranze. Byagendaga. Ntari. Duherukana ku ishuri, none ndabona warakuze, umuntu umenya atakumenya. Cyane, nyine umuntu iyo arya aba agomba no gukura. Nuko ibibazo nyine. Birumvikana by'ibibazo byo bihoraho, nta hantu bitaba. Mbese ibibazo byo ntaho wabihungira. Ubunje kukwitabaza. Kedi, ntabwo ugitinya abakobwa se nka kera? Ubwo ugize isoni uracyabatinya. Ewe, niyo mbimenya nkakomeza nkabatinya, none ubu rwarambitse nyine, ubunje kukwitabaza. Ngambwira ufashwe gute? Nyine urabona intuza nyine, intuza naragize. Maze ndagira, maze kugira ndwara intuza, ariko ni intuza nyine, nawe muganga wowe uhita ubyumva. Mbwira wowe nta kibazo, mbwira ukuntu ikibazo kimeze kugira ngo mbyumve neza. Ibintu uri kuvuga ntabwo ndimo ndabyumva na gato. Mbwira neza kugira ngo mbyumve neza, tumenye icyo tugufasha. Ubwo ibibi maje kuza insanga geto nyine, ndya umwana tu, ariko nyine nazanye udusebe ku gitsina, mugamfasha rwose. Kedi, yewe uti naje kubatinyuka. Mbese muga kuri kunseka ubwo birasekeje cyangwa birababaje? Kedi nyine imiti y'abantu barwaye nk'uko kwawe irahari, nta kibazo, irahari turagufasha. Okay, ni byiza, ndumva Imana yakomeje kunkurikiranira hafi. Mbo iyo ndwara yawe rero ivurwa n'urushinge rumwe n'inki 5. Ese muga izo nki ntizinkiza cyane izinyishe? None se waje kwivuza cyangwa waje kwiyahura? Okay, nta ribi, nese ko mwabyemeye. Okay, ngiye kwemera ntera urushinge mpite nigurukira. Okay, noneho reka duhere ku rushinge nyine. Hoya, iki nizo zigomba kubanza kuko nizo ziroroshya aho turashyira urushinge. Nyine nta kundi, ndazijya zinsaze nyine.